impamvu rero mbahamagaye mwese muri iki gitondo kwari kugira ngo tuganire menye impamvu muryamye menye impamvu umugore yifata akirukana umugabo n'umugabo nawe ukemerwa agenda kuko ntabwo ibyo bintu byumvikana pe niyo mpamvu rero mwese mbahamagaje muri iki gitondo ikindi Denise hari ibyo mbona n'ikizara hanze biri kumfasha nyine kubitunganya sibyo ndaje Je suis là. Kuko ntago bino bintu nge nabi ntago nabishobora banza nabanze nawe kati abanza akunze turinda tujya mu magambo menshi waretse kwiyimanganya ko mushiki wakoze simwavuganye simwavuye mu ndimwe utari talking about garagaza ukuri sibyo kumva juri musaza wawe nagashobotse Munze ko wirikoje Denise akagenda. Yego. Iyaba atari nge mugore ntambikanye meta nandi ya Jeresi. Yari kuba yarasezerewe ko nzi guhanda. Icyo kintu cyambere. Nicyo cyatumye umusohora se? Ngeza hahe iki? Se wambwiye ngo mbanze, cicika mbanze mvuge. Son. Uyu ni mushiki wawe ntagara umukobwa utete ngo ucishamo ijisho. Urukumva Jeresi ndacyavuga. Yego. Icyo ni cyambere. Icya kabiri uburaya bwa musaza wawe uburaya bwa musaza wawe nagiye kumwirukana nabanza kugira aho namusanze iryo jambo arisubiramo okay icya mbere cyo ntago wakagombye kugira ikibazo ku buraya cyangwa iki ariko se wait ibiki wamuretse kanza kavuga wasoje wowe ntago nasoje ndacyavugana na mushiki wawe ese hagati yanyu nanjye ninde ufite ijambo mu byukuri uravuga cyangwa savuge cyangwa se muri soza nacyo cyose soza uvuze ikibazo cy'uburayi nubwa mbere wumvisha umugabo waciye umugabo uretse abanza soza nanjye ndamubaza uvuga ubundi inama nari ko twayikora nishoboke nimba ari kingi kimwe cy'itondo mwambwiye ngo tuzo tuvuge umwanya wanjye utakaye okay ubwo umwanya wa naho ngaho urangiriye ubwo urumva ngo nta jambo ufite naho urangiriye okay nkubwire sister njyewe kuva wagi bugande mbaye mu nzizi eshatu na warabizi ni ya gatatu inzu wansizemo ngira ngo urayibuka inzu twabayemo uyu yancunze kujisho yaje gufata ibintu arabyimura ashudikana n'umutipe babana bakoranaga mu kazi umunsi ku munsi twabona ni Richard aramutwara amurongora do you remember ibyo urabizi nasigaye mu nzu nta ntebe mfite ntacyo na kimwe mfite nirya nkimara nicara hasi iryo shampiyo nkibutse mutima wanjye urantiya ibyo urabyibuka icya kabiri naje gushaka akazu kakarurira ngo urakazi amakuru wayo yahawe nkabamo ngenda mpfundikanya ubuzima wasiganye n'umukozi Benita wenda uraza no kuhagera kumva ngo naramurongoye ntabwo nigeze murongora ko namuhaye icumbi nk'umwana nabanje kuranduza ikora kumurera mbwire sister wawe ngo ibyo ndabizi biri mvuga ndebe sawa ibyo ni ubwo ariko byumva uretse gatoya navuye aho muri iyo nzu nza kwimukira nawe yaje gukomeza ubuzima araturongera aragenda nza kumva ngo arakandi gatipe kamwiyongoje ibyo arabizi ngiye kubisubiramo nk'umuntu nge twabanye nkunda Ok, ndi umuntu nanjye nambaye umubiri mfite nanjye kamere birumvikana baravuga ngo n'intungane bwira icumuye karindwi ndabyemera ko nakoze amakosa yarakundanye ancunye inshuro zitabarika ibyo twaje kubirengaho dusabana imbazi turiyunga aza kuzangatura abantu muri iyi nzu ikintu cyanambabaje mu buzima ni ukuza ahangaha mu nzu mu cyumba cyanjye aryamanye n'umusore bari mu bibi none waza gusohoka wasohora nk'imbwa arewe ariko si ubundi kamubwire sibyo
ese kangubwire sister wabandi we kubyumva ibyo bintu byose uri kuvuga wowe koko kwagiga nasanze bye bimeze bite kwagiga kwandi ko numvishije wamubwiye inkuru itonde kwagiga nahageze ne nahageze atakura amahoro yawe turaziranye amahoro kwawe turaziranye nyinyi turaziranye nyinyi nanyo n'ibyo byose turaziranye nyinyi Je vous en avais dit. Mubanze mutuze hano muve neza ikintu cyambere mbashe kuba nakumva wowe ugize marayika katye wandi ntabwo byemeje se ntabwo byemeje wowe uri marayika akoso doni marayika ngenda kuko byagiye nase ndawa ntabwo uri marayika ntushinga ntushinga ntabwo koma ngo nakumva kuri cyo kuri cyo nakumva nakumva kuza kiba nakumva kujya simu nakumva ntabwo ntishimana ntabwo ikigo cyo kuko yameze simu mama jyana Eh muraho. Richard we. Mhm. Hayo, ubya bintu buryo wambwiraga ari byo koko. Eh nibyo nyine. Isuwe gatwe. Suko nkunguwe. Nguwe nigize. Unarinzi ko mbeshyaga. Kareka. Suko urumva mfite umwanya wo kubeshya koko. Akosuwe. Ko numwe siwe na Erika mwaje kubigenza muto kugira ngo we wagarutse mwaje neza Erika si umugore wanjye nese abwo wa mugabo se wari he wundi muruka bari ku we mugabo se wa mugabo umwe nakubwiraga ejo ubu nta uzi umugabo wabanaga na Erika ibyo byararangiye none nyine bari basigaranye nyine Nawo hari nyine none ari hehe se nyine ko nawe uri kubona ntawe Nese yagiye Ubwo ibyo byararangiye nabo cyabaza muzajya mubana muri batatu Akwende ka tubyihorire we ako mama yagenze umva nari nikumbuye ndera no kuri kwimana Akusha Nzi nibukiramo ibintu byinshi rwose wanyibonye kwakoreye agashya kabisa amabara ndibirana twaturi do disi ndakuye mhm ngo na yahe mabara se mwakoze uzima ibintu twakoreyemo eh koko mana yaje isuye undi wandareba byose bigahita biza mu mutwe kosha turarenza ubundi Buninge na Erika nitwe bavuze. So hari umuntu uzatwibagirwa muri ikaritsiye we. Yabo we. Mwagoze bishyize. Yego. Shaka byasaba gufata umwanya nkabikubwira nawe ubundi ariko reka tunabyihoreye. Eh mva hano twayinjije abagabo abana. Ngeri zose. Ko zifite amafaranga twe uko twatwarihaye ntago Nabapfaga kwinjira imbwa gusa nyine. Ako nyine hari n'ibindi byinshi nyine nuko nabikubwira. Kwa yuko ndabona umwanya wambana muto. Mugaya mwinjiza nyine abasore n'abagabo mugenda musimburanye. Ubwo ushaka makuru ahubwo ubanze nyishyure. Ntuma amafaranga nyakubwire niba ari ushaka. Ayo makuru se. Urakeneye? Uruhande rumwe ariko nayo no kurundi nago nyakeneye. Ndagira kugira oya pretse n'ubuzima bwa ugiye wemera ikosa n'ungu bite n'ungu bite ongera ukorewe onge nange ndo nagucheka mutuze hagati nagucheka bro watuje umu mwana ukatagura ngo ujugunya hanze iyi niyo mpamvu kandi ndi kumara bagusohora nago mushobokanye banza amazi minsi baro inde inde aho bone baroza ngamutuze rero muratuza uzapfa nabugena gupfa bro watuje arindagira kibazo rero ntago sinzi niba wagira ngo ntago muri umugore n'umugabo kati niba uri umugore we ubyemera kuri umugore we ntago biro bintu byose byagakuriye kuba bikora sibyo kabyemera se ukutabyemera ikindi ntago byagakwiriye kumva n'umuntu n'abaturanyi babyumvise ntago bagushima bakunenga
usibye nanjye ntago wari ukwiriye kuba wakifata wowe ngo usohore umugabo wawe wawe mubana mu nzu ngo umusohore gatorongere ntago byagakwiriye ikindi si musaza wanjye gusa Denise umwangiriye yenda musaza wanjye wowe birumvikana yuko mugirana ibibazo kandi ibibazo bikwiriye kuba mu buzima bwa buri munsi kugira ngo urugo rwanyu rukomere ariko simbona ahantu urugo rwanyu ruzakomera mushwana muhora mutongana mbese urugo rwanyu ni umuriro wese ubundi bumugira abashyitsi nta mushyitsi wakwifuza kuza muri uru rugo wagira ku gipangu icyo mbifurije cyo ni uko nyineye yuko mutuza tukabana neza mu mahoro kuko ngiye sinumva impamvu umugabo wawe umusohoye mu nzu ugeze ku mwana umutangiye kumwima ibiryo ariko niwe ubitera niwe ubitera gute niwe ubitera nawe se yaguciye inyuma nawe yaguciye inyuma ndi kuvuga ngiyewe jireze byose niwe ubitera ngiyewe rero nago ndi ku kibazo cya jireze turakigaruka mu kanya Denise umwangiriye se na umwangiriye iki se nyine umwangiriye uzima mvu musohoye se no kugira ngo atabona uko gusubirana mu kwanyu yumve yuko hari n'ikibazo mufiteho cyangwa nawe ejo bundi agira inshuti abaganira bavuga ati ngiyewe ni hahandi wumva umwana asigaye atakifuza kuba mu nzu iwabo akunda uwo twivangira mu by'umuryango gute okay kariyo yayo okay atwivangira mu by'umuryango gute si mushiki wanjye se ajya muri aferizo si mwene mama se aferizo urwo ntago zimureba waje gukora iki akusubiye ariko wagiye ureka kubaza ibintu nawe uzi mbwira agiye ibyo ndikubaza nsubiza waje gukora iki mu rugo ese ubwo kubizi n'abagabo bose mfite inaha koko tuziranye urumva nawe iki none abo bagabo waje kubarebera ahangaha se reka mba naje kureba uko nyine ibintu bayemeze ndavuga tekanyure n'ahantu ndebe uko ibintu byifashe uhanyura ngande se utamvugishije nese si turi inshuti ubuharurira ibiryanjye koko ni ngombwa kugira ngo ndikubaza ko waje utamvugishije ubu ngubu umaze kubwira nshobora amagambo agana ubu si ishyano ryose ndetse hari amagambo umaze kumubwira ngiye ni amagambo maze kumubwira ahubwo nari maciye mvuga ati reka mbisuhurize nk'inshuti yanjye twabanye noneho urumva gusuhuze ntangiza wongeye nisubiriye kuko abagabo bose nari nje kureba nari mbonyemo nk'abangahe abandi bagiye mu kazi ndavuga ati ndacyafite umwanya uhagije kakino kwa Erika nasanga rero rica uraza uhuru turi bwami ubu nta kintu wamubwiye nta kintu ngiye nigeze mvuga urabizi ngiye ndi umwana mwiza subizi ngiye ni amagambo ngiye njya ngira rwose ahubwo se mbwira wenda tubireke Richard ko nabonye asa nk'umuntu ubabaye bimeze bite mbese ibyo ngibyo birakwiye ubyo waje kugenzura niba waje no kugenzura niba waje no kugira ute ibyo ngibyo birakwiye asiko niba nkwibarije akantu mwabaga uye kibivanga muri affaires z'abandi ngibyo ngibyo ubirakureye none se ubwo wenda umbwiye uti wenda Richard twashwanye cyatwarwa ukabikora hiki hamwe bikora wenda yamfashe wenda ndi kuvugira kuri telefone ndi gutiritana ubikoreho iki nkande umfashe iki mbikubwire nkande ahubwo mbwire wenda basi se wenda waramwanze ngo umume mbe mwijyaniye n'ubundi kumwe iminsi nta kantu ubura mu gihe ako se ufite abagabo benshi ubundi ako mu bagabo benshi washingiye bangahe washingiye bangahe ako se kuri kuvuga nabi cyari Richard mwo imwakomanye abo nakubajije niki kigugenza muri urugo mbaro mikunda bizi ntago kigenza narinje kukureba gutu tamamagara ubwiwe warubizi neza ko marise nari nje kugusuza aho subwo nk'inshuti yanjye tubanye ibihe byose ngo nakuzi shavanira turazanye ndabizi nabwo bigenzwa na kamwe none se wowe wakekaga ko nje kumarika ariko ariyo ndi kukubaza ese nari nzi ko ngiye Richard ahari bantu ushobora kumbwira ikintu cyakuzanye muri uru nyine ni ukuri nari nje kukureba urabizi ngende inshuti yawe ntago nakubeshya pe kandi urabizi ndi umwana mwiza mvugisha ukuri ntabwo nakubeshya nk'inshuti yanjye ibyo nkubwira nibyo narinje kugusuhuza vuga tereka njye kureba inshuti yanjye Erika ndibibe n'uko namerewe umuntu amuha icumbi nanyiza afata ibyemezo byo kujya arara nta muntu yamenyesheje nawe yabwiye wari wabona se njya ndaza niciye murindiriye arabikubwiye kuba bikubwiye pe buyaza nkavuga nabi cyangwa nkamuhambiriza umuntu benitangira amahane uh-huh.
yanjye koko n'ubu numva numva nacangayikiwe numva cyako nari nabikubwiye uriya naragaruka ushima Imana nubona yifashe kugaruka ushima Imana kuriya cyangwa mwari mwabivuganye tuvuganye iki se ibintu atakubwira ni ngiye abibwira nti twavuganye ntabyo nzi ntago nzi nuko yagiye sinzi uko yagiye ko nawe ngo baziyagiye sukanshitinga nyacyo ndagiye yanagangarukira mu rugo hagangarukira mu rugo ariko hoya nabambaze nabi umugabo w'iki gihara henze yewe nge mama Benita nkamurekura gutya nkongera kujya ndara nikuruga mu buriri ngenyine hanyuma sarero no kujya umureka akagenda akagaruka akagenda agaruka ajya ubuzimu ndayinagiye byoro nibyo wumva ari byo azajya agenda yigaragura iyo yavuye anajya kura mushiki we ntuze yagiye ubusara cyari kumwe na mushiki we ngiye kumuzana ngiye kumushaka se yewe nge namureka akagenda gutyo se nese uramenye Unje ngamo kumureka kagenda uzaho bari uziko harushaka gukera nubwenge bwanje wowe ngewe ahubwo se nimpaguruka hano ndarenze iminota 30 nuramugarura ariko uri umwana guzi wenda niyari nge nanarwana nge nakubita n'umuntu akuramo nabana amenye ariko ah kemura kagenda gutyo gutyo ariko guzi byikimara yamaranye imisi nikuvuga ngo adahari ntiwaba uriya muntu mubonye niki nago nabaho cyangwa se binaguranye namubonye n'umwana wanjye nyine nibyishimo nkuko nawe ngukunda yenda rero ko tane umugabo umugarushi none se nyina akugira ya hakuma numvugira ku mutsi w'iryinyo n'agasuzuguru hakujya bwa ko ndi nyoko neze ubwo nundi uri kumbwira ngo ngufashe miki ko nacyo ntacyo wamfasha kiki gihorere ndifasha yendo mugarure ugira amahirwe umubone tabuzwa se niki kumubona cyangwa nakubwiye ngo nuka gikira nubwenge bwanje we nge singana nawe imyaka ngurusha ni myinshi narakubyaye ntiwa weke ngewe nje nimukuzanira none aho setse ubwo se ubuteteza mu biki ubwo se ubusatse wishimye ubusatse wishimye ako babona utagiye kuzasara ngewe Je suis là. Ufata neza cyakira kigabo cyawe nzagitwara izuba riva ngene ngihatekeya ubundi wumirwe. Uresetse ngo ngushye. Usigara uri muri iyi nzu wenyine. Cyane nk'ibyo ntabwo byagukundira. Ntabwo byankundira. Mbikwereke. Urabizi ko utandusha imbaraga no gutaka. Urabizi ko utakora. Sinajya kugita ko ndabizi ko bitakunda. Urabizi ko tutapiganwa nyine. Ntabwo byakunda pe. Reka tubyore ko meze nyirukanye ntakirekana. Yavava. Eri. Uriya mugabo we ni mutwara ntuzaza umbwira ngo nitutiye kuko n'ukuntu uri kunyiruka uraze ni ihene uje ukurura mu kizu ugatwara ushaka eh okay sawa reka vira mwana okay nakire ka mbasi nzizi uri umugabo wawe itahi ubwo bunyiyeretse mane kugarutse wenyine se sa nyine nari ngarutse kukwirebera aho gatoya ngo tube tuganira naho ubundi nyine urebye none nari ngiye gutaha ariko nyine narivuze ati reka mbanze nyine mbanze ngusezereho hari ikibazo nta kibazo gusezera nta kibazo kirimo naho ubundi buriya njye mbona nyine rikata nagukunda babona azagutera stress rwose ukazaniyahura birebye nabi kubera yuko nyine bafite n'ibigabo byinshi cyane buriya nyine hari ukuntu wenda yajya gutera stress wabona nyine byagucanze ukagize uko nansanga nka hotel take kandi ko kwifatira neza nyine duri kari ku kazi kanje nkajya mbasha nyine kugumara stress erega buri abagore buri abatira stress
wowe n'ujye ubibona hanyuma wowe ubwo naba nsanze waburikiza njyewe nyine ngiye naba ndi umuntu ushinzwe kugira ngo umare izo stress w'umugabo naba ndi umukobwa rega nasukubize ngiye ndi umugore abagore nibo batera stress ako nyine nkatwe bakobwa twebwe nabi babirenze nyine ako nyine ese kuri ko nyiyaka tutwara twiza nyine mbwira ahubwo ikintu kikugaruye ubundi ugenda nyine nibyo nagiraga ngo nkubwire kuko njye iyo mbonye ukuntu irika rwose abashaka kukubabaza njye nago mbikunda kanjye nago Eva vanira vanira nimba ibyo ngibyo byo byakuzanye mu rugo tusaho kiranga umvira ntabwo uri kunyumva ako nani nje kumusezera kumusezera se bihuriye no kuza umukoreshwa wamubwira ubugambo budafite 12 none se kari uko nyine vanira ni kabiri kangahe se wowe uri mu protocol ako nta kintu kibi nari nkoze umvira haguruka nikoreshwa nk'ukoreshwa waje kumusezera ako nyine kugaragaza kubaze ko atari akantu nari nge kumukuraho nta kintu nari umukuraho umukuraho nkanze nkanze komeruka wari uce hangaha ugejeza hangaha nyine nuko nari nje kukamukuraho nari mbonye ka kumuruma kandi nabwo yakabonaga ndakuzi rega nabwo ugenzwa na kamwe akusubundi undi wajyure ku buntu bw'ubugambo n'ubutiko ari nge nawe ndugira ayo matiku n'ubugambo ugenda ubundi ubugambo ubundi ubugambo se bwiye ubundi urareba uyu nguyu akaba ukareba ukabona ni umuntu urenze none ko nimba atari nzo yamwegera umukoro wamushaka ese ubundi wamuretse wenyine kerano cizaza kuga ziza zimvugira mu. Muri komero kuvuga ngo warakizwa avuye mu buraya wabugarutse mu rya. Ahubwo se wa bivuge na wabyumva. Ahubwo se niki utavuze. Ahubwo se niki babaye. Ati uyu mugore wawe ni indaya uzabagabo yagiye yinjiza ibintu byose nabivuga nkakurega imbere ya Richard urumva bambana kubikibanga. None utangiye kuza nkora mu matwi. Nabivuga byose nkagushyira ku karubanda do uyu. Nabahungu bande eje byose arafata ntana kimwe ajyagira. Ntana kimwe ajyakatira. Uyu uri kumubona? Uya zakubabaza ubuziyeho. Simoza. Akurakinisha ndewe. Basi ba. Hako bambagara mubaza iki? Asiri. Nirukanga se nasaze. Ubona ndi muri kuruka bona nasaze ndewe. Nirukanga ndo gusaze. Wa mamagaye se. Mamagara ariko mubaza nagiye kumuza. Umva hari. Ariko si. Nese ugiye kugenda gusara menye uhera ucanze. Akubaranganya nawe ubwe. Ubaranganya nawe ubwe. Agenda nyine. Jana telefone cyakora nawe ntazi. Ariko se iki? Naza kukura niba nawe. Funga aha ngaha. Se ukura giye. Bere na bere beko nkomeza kuvuga ibyo nako bikoreye ikindi kandi mu gihe narabona Jiresi yagumishije akarenge kiwe kagenda hano iwanje ngagume hano amenye inshingano ze nk'umugabo mu rugo nakaze ibyo byabaye yagiye nago babimureba nakaza nabimbaza nje n'uzaza nyabimbaza tuzaza turwanda ibyo ngibyo mbikubwire juju ndikubyumva mbikubwiye nka mushikiwe naho ukinze naho uhishe mu gihe ufashe urugendo ukagiye nazi ntukazumbaze ibyabereye mu hano mwiyame ugize mwiyame itu nawe ariko mwatuje kavumagire ntacyo ntazi reka akwa nawe uri kindi bro wae nibyo mubwiye nka mushikiwe umumvire cyangwa ubireke niba adashaka kubaka abyihore ndashaka kubaka ndushakubaka mwembe ntabwo mubikeneye n'ibyo ndikubona none ukuntu umeze wayagaye ameza amahere ameza amahere wowe uri marayika bwite indese watuje madamu watuje mama yigeze kuri ndi wacecetse ndicuza kandi nicuza kuba ngana kurongwe n'iki kintu cyambere nicuza mu buzima bwanjye ntukicuza ndabyicuza mu buzima bwanjye wamwumvise se rero imba nyumva ikintu gitumye ngiyewe nivanze muri affaire zanyu nkuko wari utangiye kuvuga yuko nazivanze sibyo isto auto kugomba kuzivanga muri aha kageze kaba bazatubwira ubundi aha te kutajya wumporeho sinzi wongere kunkoraho akose urumva twaganira kuri atari gutuka wongere kunkoraho atari gutuka wongere kunkoraho wagwembe wongere unkoreho usana ngo uri kubona ukuntu abambaye nago ari kubona ukuntu abambaye ubundi
Ubuse no musiga hanga kwazagenda none muzakora ibiki? Nana kwica. Ushatse watuje watubaka. Watuje. Ese ubundi ubu ngubu denize baba mu gute. Aba bo mu gute. Wa mubwese gatuza tukubaka. Ngaho rero mutuze. Ahubwo cyose imbabazi. Nazo ngusabye. Fuka musa imbabazi. Nazo ngusabye. Rero. Uzasinzaba ku ngufu. Mwatuje. C'est ça. Kubera ko rero ngora ari umutima w'urugo ni wowe ugomba kugira iki kubabarira umugabo wawe yakosa atakose niba jireza ari ufite ikibazo njyewe mu minsi mike ndagufasha kumushyira hasi sibyo ariko niba nawe niba nawe ufite ikibazo ari wowe shyano muri uru rugo uyu nguyu pensir ndajya ku ruhande rwe uri kunyumva ntabwo najya ku ruhande rwawe ari wowe ufite ikibazo ariko nawe se najya ku ruhande rwiwe ari ufite ikibazo ikibazo kiraha Je suis là. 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 Je suis là.